Mbikora ku byo nshaka. Icyo nakubwira ni kimwe. Chéri, karibu. Oh, pasa. Ni neza pe. Ikintu cya mbere nkubwira, mukobwa wanjye, uzamwerera imbuto nziza, umwereke yuko hano ari kwa pasiteri, si byo se? Oya, agomba kuzimwerera. Cyane. Azazimwerere pe. Nsengana na bitababwira yabuze abibwira ikabwira wowe. Erega Ah, umva. hari ubwo nzi se Itonde. mubyeyi. Itonde, ntuzongeye kunzana amateshwa menshi. Ubu ndabizi ni Melissa yabikubwiye shanyize, eh? Niyo yajya arakudodorera, dore ko havuze uwavuze rimwe Oya. apfa. Uwo mwana uvuga ntabwo muzi. Ndumva bigoye. Nta kigoye kirimo. Gusa icyo nifuza kukubwira ni uko ngukunda kandi cyane. Ngo? Deje, niwe wankora bino bintu? Deje, mbwira, ni iki ntakoze kugira ngo nkwereke ko ngukunda? Ahubwo se wakoze iki? Deje, ibintu byose nakoze nta na kimwe warebaga? Nta na kimwe. Amaso yanjye areba uyu. Deje, kuki wemeye kunkora bino bintu? Kurya wumva ko wandutisha iyi ndaya y'umukobwa? Ni icyo afite ntafite, Reji? Urukundo rushatse ruramusanga. Deje, ntabwo wankora bino bintu. Basi nizere ko ibintu uvuze utabikuye ku mutima, ndagusabye. Ndamukunda. Reje, urabona ibibazo uteje? Kugukunda ni ikosa? Ruru, urabona gisa nagenda akabibwira mukuru we, ndi bubakire. Uteje ibibazo gusa, fata inzira wigendere, nta kindi nagusubiza. Oya, nta kintu njye nawe twakongera kuvugana ngo byarangiye. None se ubwo se uragiye koko? Ngaho wabaye iki se noneho muko? Ngaho gisa n'ibiki? Ni ibiki? Se? Ninde wagukubise? Ntawankubise. Ngaho ese none ibi ni ibiki witeye byo kwicara muri saro ukarira ye? Ngaho umwe mbonye yikubita ajya mu cyumba, ngaho undi dore ari muri saro arimo ararira. Mwarwanye? Ni ibiki? Ariko Ntabwo twarwanye. Ubu se niki cyakurije ku buryo uzi ko n'amaso yatukuye? Wabaye iki se, mukobwa mwiza? Nyasigariwe niba udashaka kubugoroshya, wabaye iki? Ariko ibintu bitera muri iyi nzu. Ikintu nshaka ntaranavuga n'ibintu byinshi. Ah, ninde watumye urira? Mbwira uti ni uyu, hanyuma nkwereke ninde watumye urira. Ni Regis. Regis. Ako mu mutwe wawe habamo ibishorobwa, mu mutwe wawe habamo ibinyugunyugu, mu mutwe wawe barafashe ubwonko babushyira ku kibuno. Ndabizi ko Mu mutwe wawe hameze nta hate? kindi ari kumbwira. Ye? Ndabizi ko nta kindi ari kumbwira. Gusa sise, mperurire nkubwize ukuri. Siko udaherutse kuza kudusura. Umva, kandi uratangiye bya bikabyo byawe. Uyu munsi ntabwo muranga. Ariko njye nari maze igihe ntakubona. Umva se, ndi kwihuta, hari ikintu nashakaga ko ufasha. Nta kibazo, ikintu cyose bansaba kugufasha nagigufasha, kitarimo ikintu kimwe kwica umuntu no kuroga. Ibintu byose ndabigufasha. Nanjye urabizi ko ibyo ntabyo nakora. Ehe, akimuteze amatwi noneho. Hari serivisi ntabwo igoye kandi ufashe umukanire. Ndashaka ko uzajya kunyereka aho Regis asengera. Kanumva nemeye ibyo ntari bubashe. Ikibazo kiri he muri ibyo ngibyo? Ariko koko mwaremeye ko kuko Regis asenga? Ushatse kuvuga iki? Hagira inkuru, Regis yatumye Aho kugira ngo wicara. mbure Regis, uretse kunseka. Oya, tangira. Aho kugira ngo umubure. Ntabwo niteguye kumubura. Byatangiye se ryari? Byatangiye ryari? Ariko. Mu mutwe uruzuye. Ah sisi, wagiye wumva Ntabwo uzi. Ibyo Sinigeze nkubwira ni nayo ibya Regis. mpamvu nshaka ko Regis Regis, sinakubwiye ko namuhaye ikiraka? Agiye kukivamo noneho. Mama. Njye ubinshyireho, nta ribi, ndashaka undi muntu ubijyamo. Yewe. Regis tumukure kuri radiyo arimo. Yewe, yatumye urira, wahogoye. Mama, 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 mama. Ushatse kuvuga iki? Ngewe rero mbona Regis agenda, sibyo? Nta munsi n'umwe twari twajyana gusenga, kabyara abwirwa n'icyana Regis asengera. Wazongere umuntu mubana ku buryo ahantu asengera se utarumva? None se na rimwe. Nadi, reka nkubaze: iyo ugiye guhaha ku isoko, amasoko yegeranye yose, butike, uravuga ngo nahaye kuri butike niyi kandi bose bagira ibintu bimwe, bavuga ngo ikintu kiguza cyangwa biba bisa. None insengero rero nazo ni ukumva ngo ngiye gusenga, ntabwo aransengera, sinzi niba ari umurokore, sinzi niba ari umunyagatulika, sinzi niba asengera, ni ukumva ngo agiye gusenga gusa. Ubwo ko nakujyana mu rusengero ntazi? Ushatse kumbwira ko nawe uzi? Ariko Nadi, ko numva ibi bintu no kubimbaza mbona usa nkaho ntazi kuki uri kubibariza cyane. Ariko urabizi, aho kugira ngo Regis mukure kuri iyi deal namuhaye, nagusubiza mu cyaro, noneho ukagenda ukanyana yimbwa. Sisi, mubwira Wamara nta kintu. kunyana yimbwa, ukagaruka ukaririra Regis. Nanjye nakubwiye ngo kugira ngo nanjye mbure Regis, ndakora buri kimwe cyose. Yawe, reka da. Icyo Aya, nta kibazo, nuko ashaka kuhamenya gusa, niyo mpamvu nyine nabimubajije. Ni uko ushaka kuhamenya gusa. Rero reka nkubwire. Nakabigukoreye, ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo mazi. Cyakoze yenda reka nzamubaze. Ase namubaza mu buhe buryo ra? None se wowe ko mbona n'ubundi muziranye, munagendana, munakundana, kuki utaza ngo umusabe, ubimwisabire, mujyane gusenga, ujye kwa wowe, agende ajye kuhakwereka, mujyane? Okay, ibyo nari ndi gushaka, ndi kumva nawe ubwawe utabizi, reka tubyihorere. So. Kumva twabireka, kuko niyo serivisi nari ndi kugusaba. Nta kibazo. Noneho simbikwemereye, sinanaguhakaniye. Ndamutse mpamenye utarahamenya, ntabigukorera, nta kibazo, ariko ibyo ngibyo ntabwo nabigukorera. Sawa. Cana ribi. Icyo binsaba cyose, imbaraga binsaba zose, uko zaba zingana, ntitaye ko ngo zirangana gute, Regis agomba abo wanjye. Warize cyo kuba wahogoye, umenya koko uri buzishyiremo, ariko koko. Bose si kuki utari gushaka kunyumva ubundi? Gisa urantengushye. Nese mutengushye gute? Koko. Nese si uko? Regis ni umuntu wo gukunda? Regis ni umuntu wo Asebetse gukunda? Hese? Ahubwo se nihe hazima afite? Ni hehe hazima Sisi afite? ni umusore mwiza. Umva. Asisi wagiye unyumva Mwumvira ubundi. ijeri. Hai. Uranyizingiza, nakubamora njizi gusa. Abantu bose bari kunyanga. Ubukwe ni meza yawe. Ni neza. Umwana n'udusengana. Witwa Nadine? Nitwa Meza. Nishimiye kukumenya. Nanjye nishimiye kukumenya. Usenga na heza? Ya, ni kuri rwa rusengero. So ntabwo uramenya? Uzaza utubere umushyitsi. Uzaza ryari? Umunsi wambwiye. Ya, ku cyumweru tugomba kujyana rero. Mwe muri kujya heza? Ah, turimo turatandukana, n'ubundi tugiye gusengera. Ahubwo wowe nta gahunda yindi wari ufite twajyana, uba utari uri muri gahunda yihuta cyane? Abibona naringiye, ntabwo ndi hano hafi. Utari wambwiye. Nabikubwira buriya Melissa. Cyane, nishimiye kukumenya pe. Nanjye nishimiye kukumenya. Byaba byiza nyine. Nishimiye ko muhuye mugahita munamenyana. Cyane, ntabwo bigoranye cyane. Wampa nimero yawe se tukazajya twivuganira? Zana telefone yawe. Urashakira iki se ubu ngubu? Tujye twivuganira pe. Se muzamuganira ibiki? Se abakobwa babura ibyo baganira? Tuba bitari ngombwa. Oya, nta kibazo, it's okay. Okay. Ni iyo nimero yanjye. Nakubwiye nanjye ni iyanjye. Ariko bibaye byiza nawe wazaza ku rusengero rwacu kuhasengera. Melissa, wowe turavugana ubundi undarika nzahita nzu iwe nuko ambonye ubu yabisabye. Oya, byari ngombwa n'ubundi. Njye ubwo ndabigusabye uzaze. Wowe tuzavugana, tuzaza, nta kibazo. Reka njye nanjye nkomeze Basi aho ku nari cyumweru ngiye. ku cyumweru uzaze tujyane. Melissa azambwira kuko we ntabwo wowe none se kuki utari wabimbwiye? Ngiye kukubwira, urumva bitakunda se? Mbese usigaye wizeye Bebe, wowe wizeye Melissa rero cyane kurenza uko ugomba unyizeye? kuzabibwira. Nyine wizeye Melissa kurenza uko unyizeye? None se ko ari we ubisabye, kuko duhuriye mu nzira nawe kandi watanze, wowe wabuze kubisaba kare. Sha, reka ngenge. Okay. Sibyo Melissa, tuzavugana. Bebe. Sawa, bye. Bite Lisa? Utanyitaye ko Melissa, garuka hano. Melissa, ufata kuri Mukajya umenyera.